Avuga ko ari mwiza. Ariko Dini, hari telefone wigeze ubona nk'iyi ngiyi yanjye? Wapi? Ko aka gatelefone kanjye gasigaye kajya kuri Facebook. Ukareba iki se? Njyewe uzi noneho baje guhuriraho n'umukobwa. Ushigenda simbwire neza. Ngaga se agafoto ke? Sha kari mwiza. Uko mureba hano ku ifoto ariko ameze, sha wawe uri umunyamahirwe. Umva rero, noneho nari namubwiye ko ari bukaze kundeba. Ahangaha? Ahangaha. Ye, ubu ngubu none yageze turaba mu nzira. Turi kumwe. Ubu none yageze mu nzira. Ubu ari mu nzira yenda kuza. Sha, nanjye ndaguma ndebe uwo mukobwa wavanye kuri Facebook. Ariko Ariko ni nsanze mwiza. asa gutya. Noneho reba aka Sha, waba gafoto. watomboye mwa. Reba aka ngaka noneho. Eh, baba we. Nuko nguko muba mucata. Noneho ubwo bigeze kure. Noneho byahereye kera. Barenda no kunkikaho. Byapfuye. Wowe ndumva ahubwo ugeze kure. Chérie, ni wowe se? Iyi niyo chérie wawe wambwiraga se mwahuriye kuri? Ye baba we. Oya, uyu niwe wambwiraga. Ye baba we. Utandeba. Ako yikunda agafoto keza.